Njyewe nzakwemeza ubibone wagicupa. Wowe. Sheri, mwakanya. Abamwirirwa. Mwakanya nkwereke njyewe. Njyewe ndi Sheri, mwakanya, mwakanya. Mwakanya. Mwakanya mba. Kujya ku kabari umva sweze ubuhasa ntayo. Ntabwo njyewe nageze menya nkubwira ngo nzajya ntereta usweze ubu. Uko wagiye. Niba ushaka kurongora, tereta wawe, abakobwa barahari. Uyu ni uwawe se? Tereta uwawe, abakobwa barahari. Nimba bikunaniye iki gihango, ubutaha nzakireka. Uyu mugabo yakunze jyewe, uyu mugabo njyewe nta kuntu yantwara umugore. Muvandimwe, rero njye ngiye kukubwira ikintu ugishyire mu matwi, sinzi niba waracyumvise ubutaha nabonaga wasinze. Ubwo se ni igiki ushaka kumbwira, wanjije? Nshaka kukubwira ngo urongore. Kawe nyine ubu urumva utangiye gutondagura ku buryo urera n'ikibuno cyase. Byaterwa n'inyicaro ye, ariko ikigendejwe ni uko ngiye kukubwira ngo urongore. Niba ubyumva ubyumva, nanze kubikubwira cyagiye wasinze, sinzi niba n'ibyo nakubwira warabyumvise. Harya twari kumwe nasinze? Twari kumwe ubushize, twicaranye na mukecuru turi kubiganiraho ngo urebe ukuntu warongora. Ubundi kuba ntarongora ni wowe ubitera. Inzoga nari nasinze harya nizo wari wakoze? Uzaka kuzarongora se? Ndakurongora se uri umukobwa? Wowe shaka umukobwa urongore, niba ari n'intwererano wabuze nzagutwerera. None se urashaka ko ndongora kubera ko mama akiriho? Njye nzarongore mama akiriho se? Uzarongore nyoko akiriho kugira ngo unamwereke n'umukazana. Oya, nzabanza nite kuri mama. Ibintu byo kurongora mama akiriho, nawe uzarongore nawe mama akiriho sha, cyangwa uzarongore nyoko akiriho, byose si mama ntiyatubyaye. Ariko ubundi koko burya ngo nta nkono bacumbamo ngo iburemo ibikoko, ntabwo urimo wumva ibyo nkubwiye. Nyine Uzarongora nyoko cyangwa uzarongora umugore wawe. Ariko ibyana byo muri iyi minsi. Oya, ubundi ubona ndi mukuru cyangwa ni wowe mukuru? Ariko ubundi reka nkubaze, ubwo bwanwa ufite bwarenze kuzamo n'imvi, ubundi ubwo ngubwo izo mvi ntizaje? Iyo imvi zitaza sinari kuba mukuru. Umuntu wese azana imvi kubera ko ari mukuru. Reka Kandi nkubwire jyewe rero. mfite ibitekerezo, ntabwo ndi nkawe. Umenye yuko nta muswa urya ibuye. Nta muswa ujya ibuye, ariko impungure ijya ibuye. Wapi, wabonye ibuye rimungu? Byaterwa n'uko rikozwe cyangwa n'aho riri. Ariko nkawe ushaka kwigira ibuye se ngo mbimenye? Njye ndenze n'ibuye, nimba utarunanabizi uhita ubimenya. Uretse Njye no ndenze kuba ibuye. ibuye, nta nubwo uri n'ibumba. Usibye ko nyine mfite ibitekerezo na gahunda ndimo ntegura, tugifite umushinga njye na chérie turi gutekereza ubundi. Ariko se ubundi ugira chérie? Chérie mfite chérie tugana n'ubwo mbwira ngo nasinze. Ntabwo nakubwiye ko chérie wanjye ejo bundi azadefanda ari kurangiza kaminuza? Ni ukudefanda nyine. Ubundi reka nkubwire muvandimwe, buriya kuba nkugira inama ntabwo ari uko nkwanga. Ubundi buriya kuba utararongora nicyo kintu kinkereza, nakabaye nararongoye. None se hari umuchérie ufite? None se uretse ko nawe ntawe ufite kandi ari wowe mukuru? Ah, njye mfite chérie, ntabwo ndi nkawe, petit frère, ujye ubimenya icyo ngicyo. Njye mfite chérie, kandi mfite chérie, ninkubwira chérie wumve chérie nyine, utagira ngo ni ibintu biri aho gusa. Ufite chérie? Njye mfite chérie. Mu ntekerezo ariko? Mu ntekerezo so ndinda mugira mu ntekerezo, ndaje n'ubundi no kumuzana mu rugo, mushyire mu rugo tubane nk'umuchérie. Ahubwo uri kunampunkumbuza ahubwo, mwana. Ni abaza gusura bagahita bataha, ntabwo ari abo. Biri gutuma nikumburira chérie wanjye. Koko uri gushaka kuba wambeshya ko ufite chérie, waba umukuye he? Petit frère, ntabwo ari ibanga, njye mfite chérie. Umukuye he? Mfite chérie, ndetse mfite chérie urenze. Ahubwo njye mba nibaza niba njye tuganira nkakubwira ko mfite chérie, wowe ukaba uri aho wasinye ngo nagutindire, nzarongora ute? Njye nakabaye narakumeneye ibanga ko mfite chérie, ariko bitewe n'ukuntu nkubonamo ikiwerewere kandi uri mukuru wanjye, bigatuma ntanabikubwira. Ariko aho Ubundi ubwo ngaho ugiye nakuganiriza. kurengera, ugiye kurengera. Kandi umenye ko isafuriya y'igikoma ntaheruka kuyikomba, niba usigaye uyikomba narayiguhariye kubera ko maze kuba mukuru. Ariko nawe aho ngaho aka kantu utambitsemo ntabwo ari sawa. Ibyo tubireke, niba nanayikomba nuko ari njye muto mu rugo. Ikimbabaza ni uko umbwira ngo uri murumuna wanjye kandi mbona tungana. Ubundi kuba waraje inyuma yanjye, amasaha 2 yonyine nkurusha niyo atuma umbwira ko uri mutoya. Ese wowe nimba njye ubona byarananiye kurongora, ngaho wowe rongora da. Nshimye ko uvuze ko Sinubatse ndusha se. amasaha 2. Reka mbyemere ko ndusha amasaha 2, ariko nanone ayo masaha 2, niba urongora saa 9, nanjye nzarongore saa 11. Ikibazo cyawe ni uko mbona nta bwenge ugira. Ibyo turimo tuganira ntabwo ari byo umbwira. Njyewe reka nkubwire, urumva ndi mukuru wawe, ngomba kukureberera nkanareberera mukecuru wacu. Noneho uzanandongorera. Banza urongore, numara kurongora, kubera uri murumuna wanjye, mbanze nite no kuri mukecuru. Urabona nawe amaze gusaza, nawe nyine umunsi azaba yatabarutse nzanjye nzabona ndongore. Uzarongora nyoko atakiriho. Bishatse kuvuga ngo mbanze ndongore, ushaka kuzanyinjirira mu rugo. Wowe Nushaka uzarongore kurongora. mama akiriho, urumva? Cyangwa sha ntushyuka. Kuba ndashyukwa se urabizi? Warampimye wowe uri muganga. Ejo bundi nagiye kwa muganga, barambwira ngo kareguka. Ahubwo uri gutuma keguka ntaranafata icyemezo. Ubwo uragira ngo kano kanya mpite nshaka kurongora, kandi njye nta gahunda yo kurongora. Cucu we Impamvu cy'umwana. ntayo ufite ni uko udashyuka. Nimba warongoye rwose ukareka gutuma ababyeyi bazasazana agahinda. Ase, Papa Sava, ubundi wowe nawe mupfanye? Dupfana iki? Dushobora kuba twaracuzwe n'inyundo imwe, ariko icya mbere umva ubutumwa ndi kuguha. Uba utaramenya ibyanjye, nawe ugatangira kumenya ibya Papa Sava, utangira kumenya ibyawe. None se wowe uramuzi nibura? Ikintu umbwira uzi kuri Rocky nibura ubona kano kanya wahita umpaho urugero cyatuma mpindura ibitekerezo natekereje, ukambwira ngo Yenda nindongore. tuvuge yuko kuba atarongora yahugiye mu gusobanura filime. Wowe uhugiye mu ki? Njye mugiye mu kuba nkwitaho, nkita no kuri mama ushaje. Unyitaho ndi ikimuga? Rongora Umuntu ubundi. utarutwa n'ikimuga se? Nta nubwo uri ikimuga gusa, ahubwo ndabona uri n'urujyo. Ururyo? Eh. Ururyo ni wowe utararongora kandi ushaje. Jewe nimbishaka, numara kurongora nanjye nzarongora. Rongora muvandimwe, rongora uve muri ayo Ntabwo ngayo. narongora mbere yawe, kuko nta ndacyakwitaho, ndacyita kuri mama ushaje, ngo nindangiza nindongora. Warongoye wowe se? Ariko ubundi reka Basi genda ufate inzu muri ziriya nubatse urongora, ariko nanjye umpe uburenganzira, kuko Urumva? jyewe igihe cyose ukitwa umwana Mbese uri muri murumuna wanjye. makeya ushatse kuvuga ko warubatse, ariko kurongora byarakunaniye, uhisemo kunyihera inzu. Narubatse, ndangije kubakira, nawe ndakubakira nka murumuna wanjye, ngo ndebe ko nibura waba n'imyate mu nzira, ugashaka umugore, ukabona kumpa uburenganzira nanjye ngashaka umukobwa dukundana. Ntabwo yaza mu rugo hano ukiri aho ngaho wasamye, wirirwa wanitse amenyo ku musambi, udashaka kurongora ngo umpe Eh, impamvu atahazanye nuko azi ko hari umusore nkanjye uri sérieux. Ibaze Ndetse noneho nawe- nazanye umukobwa, umuchéri wanjye, nkamuzana mu rugo waranze gushaka umugore, ukuntu wabigenza? Wakora Nakora iki? Eh. Zizanira uwanjye, nawe zana umugore wundi urebe ko Zizanira ntarongora. uwawe, kandi ejo bundi hari umuntu ngo mwaganira, ukamubwira ko utegereje ko uzaza nzazana umugore tukamuteranira. Ese ndinda nterangira umugore nawe? Umugore ni icupa dusangirira mu kabari. Amagambo yawe ugenda uvuga hirya no hino mu Oya, ariko tubari rero, hirya no hino nawe ndayumva. muvandimwe, ibyo tunabiretse, wenda ibyo guteranira umugore, urumva wowe nyine muzana, nanjye ngahita muzana, kandi bidatinze uzahita unabibona ko njyewe ibyo nakubwiraga ntakubeshyaga. Wowe zana umugore. None se ko nibakiye nawe nkakubakira, wagiye ugashaka umugore, ugafata inzu Shake nini, mbere yawe ugashaka- kandi ari wowe mukuru. Biremewe, Rongora ariko nanjye ndabikwemerera nka ndongore. mukuru wawe, ngenda bikwemerera. Ugenda ushaka umugore, noneho nurangiza gushaka umugore nanjye nzashaka, kandi icyo gihe na mama azaba amaze Turi gusaza. babiri, ubundi urashyukwa. Turiherereye, ubundi ndashyukwa. Mva mu nk'amagambo uba umbaza, nta kintu na kimwe kizima ugomba kumbaza. Erega Umbaza ndashaka iterambere, umbaza ibintu bifite gahunda, ni ukumbaza ngo ndashyukwa. Nimba ntashyukwa se, uragira ngo umpe umuti utuma nshyukwa? Ndashaka kugara amazi atararenga inkombe, tukuvuze hakiri kare. Mwana wa mama, burareka. Hari n'ukuntu ariko umuntu ashaka nk'ibitovu. Nyine mwana wa mama, we utabona mba ndaho ngaho nicecekeye ngo ugire ngo nuko ntashyukwa. Ndashyukwa ahubwo, ndetse nshyukwa cyane. Wari bwagere gutya ngo uhite ungesura? Vugisha ukuri. Mbuzwa nani? Ejo bundi nagiye nanabibajije na dogiteri, ahita ambwira ngo uzahamagare chéri wawe aze mu rugo, ubundi agusuzume. Nimuhamagara akaza, nzahita nkubwira ko byemeye. Ikibazo ni uko numubona, kubera ukuntu ari mwiza, ukuntu ateye neza, Yewe, uzahita utangira ariko kumukunda. Turetse n'ibyo ngibyo, nubwo wenda ubaye hari ukuntu ntazakwereka nk'umukobwa ntereta, uzi ukuntu ameze? Yewe gamana yanjye, ni umukobwa uteye neza, ufite ku mata ye nk'uko nabikubwiye. We narabikubwiye nuko wari wasinze kijya gihe, nawe utabyumva neza. Ese ubundi ubwo uwo mukobwa umbwira utereta yitwa nde? Ehehe, udashaka kumenya? Ka Kampire. Kampi. Ko se ubundi nkawe ko nakuzanye nzi ko utasinze? Subiriramo. Ntabwo Uvuze mvuze ngo ni ka Kampire. Kampire nde? Jeannette. Ja. Jeannette. Utikisha. Kosa aka kagabo. Utikisha. Jeannette ba Kampire, ntabwo byumva se? Asa. Ateye, ni umukobwa uteye neza, uremetse, mbese muri make wagira ngo yagiye kwa Jambo, arangije aravuga ngo mundeme kuno kugira ngo nyiringanza azankunde. Uzi ukuntu ateye? Ariko se abarumuna bacu bo muri iyi minsi nabo bamaze kundana. Ubu nimba nzajya nikundira, ubundi ugategereza ko ari njye nzagukwe, ngo yitwa Kampire? Ariko hari akantu ushatse kuvuga ngo Ngo yitwa Kampire? Ako si Ah, ah. kakagabo. Subiriramo, ngo yitwa Kampire nde? Jeannette. Jeannette. Ako se. Nagira telefone ye biteye n'ubwoba. Ugira Cyangwa nimero ngo ye? biteye n'isoni. Okamire Jeannette, ugira nimero ya telefone? Kumbaza nomero ya chérie wanjye se bigamije iki? Bigamije iki? Nshaka kumenya niba utambeye. Rega ndi mukuru wawe, ngomba kukureberera. Ariko sha. Uribuka ko papa ajya gusaza yasize ambwiye ngo uzamenye murumuna wawe, uzajya umutekereza. Mbese muri make ushaka kumbaza nomero ya chérie wanjye? Tuza turabizi, nta mpyisi iragira intama sha. Hari ikintu wowe utazi rero buriya, nuko abana b'ubu mwumva nabi. Impyisi, iyo ushaka kurinda intama zawe uziragiza impyisi. Ere ibyo ninde yabikoze? None se nimba impyisi iba mu rugo, intama, impyisi iba mu isenga, intama ikaba mu rugo, ariko iyo uragiye hafi y'isenga y'impyisi, ntabwo wegera umwobo w'isenga, ntabwo wegera isenga y'impyisi, ahubwo wegera intama nyinshi, ntabwo yazifata zose. Tuza, tuza sha, ndabizi. Ubundi nirakubeshye ko bakotsa uburo. Uburo? Urambaza nomero ya Ese chérie uba ari wanjye? njyewe nawe? Nakubwiye ngo mbwira chérie wawe niba umugira. Nyine reka Niba nkubaze. unamugira, kuko niba umugira Njyewe ntacyo nzi. Njyewe mfite chérie, mfite chérie. Niba umubwira chérie, wumve chérie ateye igisabo. Kugira ngo arimo araza. Ibyo gusa ni wa wundi ureba ahubwo umuntu wese akamukunda. Noneho duherutse gusohokana hari ahantu Uko nkuzi, nta mukobwa mwiza watereta. Kubera iki? Wasanga ari sogora. Undi vugisha. Ariko utangiye Ubwo umugore kumpinga. uzazana Utangiye umushyizemo- kumpinga, utangiye kumpinga kandi ubizi ko uri murumuna wanjye. Ubu utangiye urampinga, upinge na chérie? Cyangwa uremera ibyo nkubwira ko ari ukuri, cyangwa ntabwo ubyemera? Erega ngo amakoma ava ahakomeye. Ese reka nkubaze nyine, ikintu mpfa nawe rero, abana b'ubu ntimugire ubwenge. Ubundi uwo mugani, usibye ko ejo wawunyumvanye nanjye ko nari nawumvanye papa, ninde wigeze wundi wumva arimo kuvuga ibigambo nk'ibyo burimo? Ariko n'ubundi ngo umugana Basi reka umugani kwiyahuza ugana akariho. amagambo, utege amatwi wumve ibyo nkubwira. Njye mfite chérie, urabyemera, ntubyemera? Nakubajije ngo yitwa nde, cyangwa shani Wambajije wa ngo wundi ushyira yitwa mu nzu ugahita abwira. Mfite umukobwa ahubwo ugera mu mwijima hagahita hahinduka umweru. Mfite umuchérie. Ariko ubundi kuki ukomeje gupinga chérie wawe? Ubwo chérie wawe ushobora Ngiye kumuzana imvura ikazijya hejuru. nzanamutembereze, nzanamuhamagare. Vugisha Cyangwa ukuri. n'ubu muhamagare ansange hano mu rugo, ubundi aze urebe ukuntu chérie wanjye ateye. Ako njye reka nkubwire akantu ngiye kuza gukorera, urumva, kugira ngo uhite unambona ko nkurenzeho nubwo uretse amasaha 2 adahari. Ubundi noneho ibyo nkora, nzagusha imvura ireba hejuru. Chérie wawe mutumire aze mu rugo amasaha 2, azaba aza mu nzu wubatse se? Azaba aza uzaza umwicaze muri salo mu ntebe waguze? Uzaba umuzana hano uje gukora iki? Ahubwo mbwira nimba wari ufashe gahunda, wumva ushaka kuzana umugore, nguhe uburenganzira nka mukuru wawe, nzayikugura kuko mfite ebyiri. Uzagenda ujye muri kariya gatoya. Aka si agasuzuguro kahesha None inkono se y'ibishyimbo. uzashakira Ngo umugore umuhe mu nzu ya uburenganzira bwo kuzana umugore None uzashaka umugore umushakire mu nzu nini, njye nzaba ari njye njya kuba mu gikoni, ndi mukuru wawe. Niba ushaka kuba mu nzu nini, rongora ubu ngubu ntaragutanga. Yewe, n'ubundi gahunda yo kurongora ndayifite, ahubwo ikibazo ngifite ni uko hari imyiteguro nkirimo ntarabanza kurangiza neza. Gusa ubundi nakwitegura gute? Ndagura ipantaro nziza ugahita Ariko uyiyambarira? reka nkubwire. Ndagura ingofero Cyangwa nziza sha uri muri ugahita ba basore uyiyambarira? bafata inkwano bakazigurisha bakaguramo radiyo. None se ubundi ukeneye radiyo watanga, wabanza ukagura radiyo, inkwano ukazayitanga nyuma wabonye umwanya. Uraye utarongoye. Erega iyo Wenda kubonye pe. Ubwo se iyo ntatanga amafaranga nari mfite, iyo mpita ngenda nkatangamo inkwano, wari kujya wumva amakuru abera hirya no hino ku isi, wari Ariko kumenya se ko ubundi reka nkwereke. wari kumenya ko u Rwanda kano kanya. Wenda uriherera, nkunegure, nkunegure rwose Ariko pe. unegura utanenga. Dore mu gitondo umushyushyo ni wowe uriye, bati mujye guhinga, igikoma urakinyweye, bati mujye guca Ariko mu icyayi, gikoma ujyanye ugakomba ikijumba mu isafuriya. ikote. Iyo nyweye igikoma wowe, iyo nyweye igikoma wowe Mbese iyo ukomba ukinyweye isafuriya. ukakimara, bumva ndi bunywe iki ngewe? Urashaka ko nzajya ngusigariza? Narakubyaye. Abavandimwe. Turavukana ariko sinakubyaye. Ako jya ugabanya inda wongera imirimo. Imirimo nkora, imirimo nkora ni ingenzi, ari nacyo gituma nshaka kukubwira wowe ngo ubanze ushake umugore, kuko mba mbona n'umukecuru utabasha kumwitaho. Shaka umugore, Kumbwira ngo kuko ushake njye chérie wanjye umugore. arateguye. Arateguye. Chérie wanjye arateguye, ndamufite 100%. Niba ugira ngo ndanakubeshya, do mbwire muhamagare nkwemeze. Chérie warateguye, ni uburiri uvuga ngo burateguye ugenda ujyamo? None se uburiri na chérie urumva atari ibintu bitandukanye? Ibyo ni Impamvu ibintu utagira bibiri. ubwenge. Nta n'ahantu bihuriye. Impamvu Chérie utagira n'uburiri ubwenge, bihurira. nkakubwira chérie nawe ukambwira uburiri, urumva ufite ibitotsi se? Urashaka kuryama? Genda Kuryama uryame. wowe, kuko Ndabizi. ndabona nubwo ukuze hari ushobora kuba waragwingiye mu mutwe. Ubu uri kubona mu mutwe wanjye haragwingiye? Kugwingira gusa Ndi ingwingiri se meze nkawe? Iyo hagwingiye we waje nyuma, njye naje mbere ntabwo. Birababaje kuba waraje mbere ukaba utarongora mbere. Ese igituma unyihutisha kurongora ni igiki ubundi sha? Ni ukuri kuntinza mu nzira ngo nanjye ndongore, ubundi nakabaye nararongoye. Ntacyo, genda urongore, ndabikwemere, ndi mukuru wawe. Nintarongora nzagumirwa. Hari umuhungu ugumirwa se? Wigeze ubona umusore wagumiwe? Reka nkwemerere ikintu kimwe cy'intwererano kugira ngo wumve ko ndi umuvandimwe utari gito. Ni igiki? Kiraba kirimo amafaranga, ibintu Wagira bitarimo ngo amafaranga wagira ngo umbabarire. Bakuroza amafaranga. Nimba nta mafaranga arimo byobyo ubyihorere, ariko nimba harimo gahunda y'amafaranga ngira inama. Inama ngiye kukugira rero ni inama itari agakecuru, kandi uramutse uyumviye nubwo wakongera bagenda bakubwira mu muhanda. Ese ubundi abamvuga bavuga ko nagiye kwiba? Abamvuga wumva bavuga ko ndi umurozi? Abamvuga hari uwo wumva bavuga ko natoboreye Ariko inzu? Uzi akazina k'akabyiniriro baguhaye? Mahungu. Mahungu? Nibashaka bazampe n'amakobwa. Ariko rekera aho mbaze nkugire inama ngamije kuguha, Inama ubundi ubone zawe, gusakuza. uri murumuna Dore ko wumva wanjye. nk'idebe ugasakuza nkaryo. Na ide ntajya ubyihorera. Ese nabidebe nawe ukabidebe, umukecuru wacu agatungwa n'iki? Hashobora kuba harimo amavuta, ariko ibyo si byo ngamije. Ariko wemera ko njya guhinga mvuye gukura ibijumba? Uvuye kurya umushyushyu. Umushyushyu se ni wowe ushyushye cyangwa ni njye ushyushye? Wowe inda yananiye, ni wowe wishyuye. Nyamara Ariko ndashyushye. hama hamwe mbanze nkugire inama wa kagabo, ubundi ubone kumva ibi kuvuga ibindi ari ngombwa. Tukazana umugore, urumva? Oya, banza reka nguce mu ijambo kuko ndi mukuru kuri wowe. Ngaho gira vuba ndetse Nk'iyo mvuge. utinyuka ukambwira ngo reka ngo nkugire inama wa kagabo we, ari akagabo ari njye nawe, umugabo ninde, akagabo ninde? Niba ndi Ariko nanone akagabo, igi wowe uri ryahaniye umugabo. inyoni, wagakwiye kubimenya. Igi ryahanye inyoni, kandi inyoni ariyo yariteye. Igi n'inyoni niki cyabanje? Icyo kibazo wakakwiye kuba ukibaza nawe aka kanya. Ni gute umpanura uzi ko uri murumuna wanjye? Waretse nkaguhanura ahubwo ko ari njye mukuru. Ubwo wanze ko nguhanura, reka nguhanure. Naho kugira ngo umpanure nawe ubwawe utihanure, wanyihorera nkaguma ngatekereza ibyanjye, kuko imishinga yanjye ni njye nyizi. Ese ubundi urangira inama yo kwihutira kurongora ngo nindongore, ngo nkubise, ngo ubone uko nawe urongora, nzimuke se nigendere, noneho ngo usige mu nzu urabone ko urongora ngiye? Ese wararongoye ndakora, cyangwa ahubwo nawe uri ikigwari umeze nka ba bandi bano hirya? Ejo bundi wa muhungu nabasanganye muri hano ku isantere, nasanze muri Uravuga wandi wo kuvuga kwa Karori? Eh, nasanze arimo akubwira ngo iki? Ntimwarimo muganira akubwira ko akurusha imyaka, umurusha imyaka 5. Ibyo se kuba nyimurusha None ni ngiye ikibazo? nkurusha amezi Ariko 2. nanone imyaka ni imibare. Ngiye nkurusha amasaha 2, ngo nindongore. Urangira inama yo kurongora gute? Wajya ukarongora wowe nimba ushaka kurongora. Se impamvu Nawe iyo urimo uragenda Niba uko cyane niba ntaraburiye undi. ntashyuka Reka ibyo njye nacanye birandeba. nkotesha. Niba ntashyukwa ibyo birandeba, wowe ushyukwa agenda urongore. Ni agatangaye. Ubundi kuva wavuka hari umukobwa wari bwagukore mu ntoki? Umukobwa? Urinze uzana imvi nk'izo Usibye ngizo, no kunkora hari mu umukobwa wari ntoki, bwagukore mu usibye no kunkora mu ntoki ansoma ku kwitara. Ubundi uzamenya ubwenge bigenze gute? Ibintu byose nzajya mpora ese njye nkoresha inyandiko kugira ngo ubashe kumva ko ibyo nkubwira ari ukuri? Ubundi Kurugutura ndabona. amatwi. Ubundi uri idebe cyangwa Kurugutura ariko nako amatwi. nturi Niba idebe, nta mbona gahunda uri yo kumva ufite, ureke mbanze nkubwire. Ukeneye kumva cyangwa ntabyo ukeneye? Ibyo tubireke. Igihoho n'igihombo se bwasi wowe wibonamo iki? Njye nshobora Aho kuba ndi kugira ngo mbi igihombo naba igihoho. Ariko petit frère, kugiye kujya urengera, wigeze ubona impyisi irya amabi? Ishobora kutajya amabya ikajya amazirano. Ah, ah, Cyangwa wigeze ihombo. ubona impyisi yirya amabya? Nicyo nakubajije. Wowe mbona uzanayotsa. Ninyotse, ariko nzarya rimwe nawe nguhiriye, ariko nayo impyisi utagira ngo naya. Aha data bakundukize, wampaye inka ngiye nkajya amadesa yawe. Yes, uko nzaguha impyisi zo uzarya ayandi, cyangwa basi nzakokereza ayipanye. Ariko n'ubundi ibintu wari uvuze ni Ariko ari ukwavu yo wayemera. Kuko n'ubu nta kintu yamaze. Oya, buri kibazo gihari rero, reka nkubwize ukuri. Mbwira ikibazo Nuko ufite. wumva nabi, wumva None uretse nabi. kuba wumva Nta nk'ibyo gahunda ugasakuza yawe. Ibyo nibyo wari ugiye kumbwira. Buriya ikintu nibe nanjye nsakuza nk'idebe, ntabwo nsakuza nk'ingoma z'abaporoso. Gusakuza se no kumva urumva atari ibintu bitandukanye? Ariko nawe usakuza nk'isandi Njye ziri mu ndemera ko masaka. nsakuza, ariko isandi ziri mu rusaku zisakuriza iyo zishaka amashaza. Wigeze ubona se ko bama bakubwira ngo ujye kurinda ngo inyoni hariya hepfo mu ngano, ukajya kurinda ingano? Buri munsi aho ndimo njya guhinga, nawe ngo wagiye kurinda ingano, nyamara iyo mpageze mba numva urutwa n'ikivumvuri, cya kindi kijya hejuru y'inzu ku mabati ashaje. Umva ngo ikivumvuri kavuze idebe, wikoreye ingoma uvuga ibindi, ureka gutandukira ingingo. Hari icyo utazi. Urarongora nturongora? Ariko ubundi ibyo bintu byo kurongora ukomeza umbwira. Urumva kurongora, urumva bimfasha? Umugore uve muri ayo. Ibyo narabikwemereye. Ntuzarongora? Nimba ushaka kurongora, oya, wintegeka kurongora kuko ntabwo ari wowe uzandongorera. Icyiza, nimba ibyo nkubwira utabyemera, urumva ndashaka kukwemeza. Ibyo bintu byo guhora umbwira ngo rongora, rongora, mbivuyemo. Ngiye kurongora nitwe umugabo. Karabaye. Kugira ngo None imbwa wemere. yihongoye. Kugira ngo wemere, Imbwa reka nze yihongoye. mpamagare chérie, noneho ahita nsanga mu rugo kugira ngo wewe nkwemeze ko nta gahunda yanjye na ibyanjye nawe biratandukanye. Bo reka Wowe uhamagara. Banza ureke nihamagare gusa, ariko Imbwa yihongoye ivu kabisa. Njye ngomba kukwemeza ko mfite chérie. Ariko sha, iyo si Mfite korode chérie. uhamagaye? Claude ni chérie, mpamagaye chérie, reka nkwemeze. Nanjye reka ndebe burya ngo Ndeba. iherezo ry'inzira ni mu nzu. Chérie, wafashe telefone ukareka gutuma murumuna wanjye asebya kino kirori? Utarongoye pe, ako wazasanze Papa Sava cyangwa Iroki mukajya mu gatebo kamwe, ko mbona nta gikwe muteze. Chérie, wafashe telefone koko? Ugiye gutuma murumuna wanjye ansebya ko? Ayifata byaheze. Narakubwiye. Ishobora kuba iri ku muriro wanjye, chérie. Ubundi w'umukobwa Tuza. yakwemera. Ariko man, Ni wa wundi ugenda tuza. ukagira ngo Ndaje aricaye. nkwemeze wanjye, tuza. Oya, banza. Telefone yari iri ku muriro, oya, ntabyo nuko. Wumve. Uhamagara udafite. Banza ureke. Iyo umugira aba yakwitaba. Ndaje nkwereke Iki chérie ni wanjye. ikimenyetso kigaragaza ko niba ari n'uwo watekerezaga ntabwo ukunda. Wowe ndaje nkwemeze, numara kubona chérie urahita ugwa muri koma. Koma Nta yaheze ko. Nta mwenda nakugirira. Umeze ute, chérie? Nsanga mu rugo nkubwire. Yampaye gukoma. Cyangwa ishani, ubwa mbere uvuganye n'umukobwa karabaye, noneho ndakendamo. Hoho! Ja, umuhungu wanjye arabonekewe pe. Sha, mbonye inkuru byabaga mama. Sha, cyangwa sha wariye ubutuna bw'isi, mana yanjye. Sha, narabivuze ngo nta mbwa yicara ku ntebe kabiri, ukagira ngo ndabeshya. None se wagira ngo umwumvishe agakorora cyangwa? Mana we! Cyangwa shaho urikanze, usanze kabanda itagitera, wibaza igitumye umuhamagara. Aya, ngwino hano ngewe umbwire. Yawe gaye, mbega wa musaza w'umusore! Garuka hano nkubwire, wenda twiganire. Ndabona ibyo kurongora ntabyo. Enda hano. Ayayayayaya, naragenze ndabona nyiringanzo, mbonye igufwa ry'umuyaga. Umuhamagara agufate se? Oya, ngwino hano, turi babiri, nta wundi turi kumwe. Ugize gutya rero uhamagaye chérie wawe. Petit frère, reka kuntesha umutwe wanjye. Umujinya numva mfite ugomeje no kuntesha umutwe, nanaguhonda buriya. Ako buriya ngusurana umujinya ugatibumba mu Kugira ngo ipantaro. mpamagare umuchérie ange kunyitaba, nawe uri mu ntebe stress, nabyo biri gukomeza kumvanga. Wingora cyane, utantesha umutwe ukaza gutuma nkurakara. Yawaga mana yanjye! Wowe wintesha umutwe, Oya, wintesha. wowe shaka ukuntu ureka kurakaramwo tuganire, wenda niba ari n'ikibazo Banza ufite. ureke mbanze numve chérie ahantu aherereye wanjye, urimo urandakaza cyane. Aho gerageza ta, ngo guhinga cyane siko kubona umubyizi. Chérie, wansanze mu rugo ko nari ngukeneye? Banguka, ndagushaka cyane, banguka. Hari ahantu mfite gahunda yo kujya kandi ndagenda ari uko uvuye mu rugo. Banguka, banguka. Ndaje. Chérie mfite Oya, nta nubwo byonyine ukimubona wowe ugomba guhita ugwa muri koma. Uwo yakubeshyaga sha. Inde wambeshye? Ndaje mubone mu kanya gato. Yampaye. Ah, chérie. Ariko se wowe, oya se, kandi n'uwawe. Iyo nkubwira ngo mfite chérie, ubona nkubeshya? Ese chérie wanjye yaje kugusura wumva ko ari uwawe? Ni chérie wawe, ni chérie wanjye? Ni chérie wanjye. Gushingira kuki? Reba ukuntu ateye. Nicyo cyatumaga umbwira ngo urashaka kubanza kurongora? Reba sha, umukobwa mwiza wagira ngo yagiye ijabiro kwa Jambo, akavuga ati uzandemeye gutya kugira ngo nyiringanza azabe ari Uyu uwawe. mukobwa ujya nk'uyu wumva wamwigerera. bakubwira rero. Umukobwa w'iwacu Reba muri ukuntu Nyaruguru ateye, sha. umurebe Uyu ni kuva hasi kugera mutembashyushyu. ku Uyu ni mutembashyushyu n'ikibero cy'abakobwa. Reba sha, Niba ibiganza utarona bigari. Ujya umenya ko ndi mukuru kuri Oya, wowe, banza ntukaze wumve. umenyera. Banza wumve niba ari n'ikibazo ufite cyo kudatereta, nzaguteretere, ntuzanire umukobwa nk'uyu nguyu. Naritereteye kandi chéri aranankunda, ikirenze kuri ibyo. Ahubwo se reka nkubaze. Mu kanya. Utambwira ko ari we wari uhamagaye uyu nguyu? None wumvaga mpamagaye nde? Wumvaga mpamagaye mama wawe se? Nese nagutumye kumpamagarira chéri? Chéri se uramugira? Ni uwawe. Wowe nanjye ninde wabanje gukunda? Wivuga ngo ninde wabanje gukunda, ahubwo uvuga ngo ninde akunda. None se urashaka ko tubetinga? Nta byo kubetinga, uyu niwe nkunda. Nkawe se Kandi chéri? nanjye arankunda. Icya mbere, Ahubwo banza nkawe ureke nkubwire. uteye Umva. uturuka. Umva, murumuna wanjye, ntago ugwiye kumvugiramo, jya ureka nkubwire kuko ibyanjye Umva rero, reka nkubwire. Ibyanjye Imbere na y'umukunzi nta byaba murumuna, nta byaba. Hari ibintu bitakureba udakwiye no kwitaho cyane. Ahubwo wowe hari ibintu udashinzwe, utagakwiye no kugenzura. Ni gute uza mu rukundo rwanjye na chéri wanjye? Oya, ni njye wari ujemo se cyangwa nawe rwivanga, uza kwivanga nk'urukungu rwivanga n'amasaka? Wajya ureka kwivanga ukamenya ibyawe bitakureba, ukareba hirya. Ariko nawe hari ukuntu Njyewe wakwibeza, narakunze nkabanza bwa nkanavugana mbere. na chéri wanjye kwanza. Narakunze bwa mbere chéri, ndabimubwira, maze kubimubwira tubyemeranywaho, ariko mubwira ko mfite murumuna wanjye w'ikirumbo cy'ikigoryi. Ikirumbo niwe utazi gutereta. Mfite ikirumuna cyanjye kitagira ubwenge ngo Ikirumbo niwe kizashaka utazi umugore ari gutereta. uko namugishakiye mbere y'uko ngushakira umugore. Wakwihanganye basi, nkabanza nkaganira Umva, na chéri umva, wanjye. umva. Mbere y'uko ngushakira umugore, banza ureke Ugushakira- ndangiza ibyanjye, nimara kubirangiza nzagushakira umugore. Ariko se ubundi Ahubwo vuga. ngura ipantaro nziza ngasanga wahita wayikingirana mu Ko se cyumba waretse cyawe. kunsebereza imbere ya chéri Ngura wanjye? ishati nziza Iyi ngasanga ni iyawe se? wayikingiranye Iyi ujyana ni mu iyawe. cyumba cyawe. Nzihahira imyenda, nguhahira imyenda, nindangiza nguhe n'umugore. Ntabyo kwidefanda mu mabwa imbere ya chéri wanjye. Ntizi mbanze ndamwina. Iyo ngiye kugura imyenda, chéri wanjye turajyana akampitiramo imbere. Iyo duhuye mu gitondo akambaza ngo: "Ese imyenda waguze ejo kutayambara iri hehe?" Nibwira ko murumuna wanjye ariwe uyambara. Chéri wawe Ahubwo ari hehe? ikibazo nawe afite. Uwo ari hehe uvuga? Chéri, ndabeshya? Ejo ntabwo twari kumwe? Ino shati murumuna wanjye yambaye se nayiguze ejo ntitwari kumwe? Ariko umenya Ariko reba, arimo aranserereza, arantesha umutwe, Waretse kandi jyewe uri Shyushyuri. Petit frère, utazamenyera. Utagira ngo unashake kuba twarwanira imbere y'umukunzi wawe. Utazamenyera kuko njyewe nagukubita. Ukubita nde? Wowe ubu se ngo kubisa uruki wawe Ubundi unyishe? kwiyahuza amagambo nk'ayo ngayo ni uko mbonye ubu nyishyura wanjye aje kunsura. Ariko menga ubona mba nakoroheye, ukagira ngo ni imbaraga undushasha. Ni Wemera imbaraga ko ndi n'ubutwari. mukuru kuri wowe cyangwa ntabwo ubyemera? Uri mukuru mu rugo, ariko ntabwo uri mukuru kuri chéri wanjye. Chéri wa nta chéri ugira, uzagira Nguyu. Chéri ari uko ngiye ibyanjye byarangiye. Si nguyu. Nimba ushaka ko dupfa rero umuchéri kubera ko Umubonye. Ese ubundi uretse kubera hano iwacu muri Nyaruguru hari abakobwa benshi kandi beza, nta wundi wabonye utandukanye n'uwanjye wenda ngo ube ariwe ugenda ukunde uwanjye umumpari? Ahubwo wowe nta wundi wabonye uretse kumvogerera mu rukundo wenda ngo Gisanze uze no havuka kunsakuriza. abakobwa, i Nyabimata havuka abakobwa, mu Gitita no mu Ruheru ndetse Aho hose urimo uvuga bakaba barahageze barebamo uwawe. Njye naramubonye, ahubwo wowe utaramubona urabona. Utamuhamagara ngo agusure. Fata inzira ugende Ako ujye sinaka gushaka. Ngaka mwawe nk'iki ngiki kiri mu biki? Fata inzira ujye gushaka umugore. Njyewe ndakura ariko. Utazamenyera. Ntabwo ariko. Have mwirwana. Banza ureke nkwereke. Oya, reka mbanze Chéri, ngakosore. buretse nkwereke. Have mwirwana. Chéri, bumpaye akanya ariko. Okay, reka mbabwire. Banza umpe akanya. Nimba mwarankunze nimundongore mwese. Ahubwo wowe genda, nta ufite chéri nka hehe wowe makangu nkawe? Mundongore mwese niba munkunze. Umurongora. Wowe se? Njyewe nyine dukundana. Wowe nanjye nindakunda. Njya akunda kuko yaje kunsura. Yaje kugusura. Gusa umwe wahamagaye yaje Ariko uwanjye yaje. aragusura udahari. None se we wamuhamagaye nta telefone ugira? Ubu mu kanya uranyiba iyanjye ujye kureba ko iriya mayinite yanjye. Iyanjye iri ku muriro. Ukundi nkashiduka ngo urimo urahamagara, nkagira ngo ni abandi bahamagara. Chéri, ubundi kuki utigeze umbwira ko murumuna wanjye Ko nawe? se we nta kuntu wagabanya igate kuri chéri wanjye? Uramubaza ibibazo nanjye yasuye Mwese ubwanjye murankunda. sindamubaza. Oya, Mwese ni nimundongore. wowe ukunda nde Ni hagati gute yanjye na se? murumuna Ni gute wanjye ukunda nde? Utambwira ko n'uyu mukundana. Mwese njyewe ndabona mwandongora mwese. Abavandimwe. Njye rwose ibyo byose, ibyo kurya naguharira, ibyo kunywa nkaguharira n'ibindi byose, ariko ku mugore ntitugiye kumusangira. Hari ibidasangirwa. Umenye ko nta mbwa yurira uburiri, iyo imbwa yashyuka Ariko nta iba igiye n'imbwa irema isoko, nta n'imbwa yihagarika ku kabari. Nyine yaba wari ubizi ntabwo wari uri kumenyera wigeze. Ahubwo ubaye wamenye iryo jambo nkubwiye, wakabaye wiheje hano nkaganira na chéri wanjye, kuko nawe n'uwawe naza ntabwo nzabyiza. Njye niheze? Iheze nyine. Niheze uganire n'umugore nakoye nashatse warakimaze. Ako se nk'iki ngiki njye. Have mwirwana. Have mwirwana. Kosha. Njye nzakwemeze wa muginga. Njye nzakwemeze ubibonesha. Njye nzakwemeze ubibone. Ntakanya. Ave mwirwana. Ntakanya nkwereke njyewe. Akanige kabibona. Njyewe ndi mukuru kuri wowe. Ave mwirwana. Sheri, ntakanya, ntakanya. Ntakanya. Ntakanya mba. Kujya ku kabari umva sweze ubuhasa ntayo. Ntabwo njyewe nageze menya nkubwira ngo nzajya ntereta usweze ubu. Niba ushaka kurongora, tereta wawe abakobwa barahari. Uyu ni uwawe se? Tereta uwawe. Abakobwa barahari nimba bikunaniye. Icyo gihango ubutaha nzakimena. Ako se wowe wa Sheri, wampaye Sheri wa umwanya. mukuru ya karamba. Wampaye umwanya. Nkabanza nkakubita ino mbwa. Uri murumuna wanjye. Ko njyewe Kurimo kumunyura. nzamufate banza ndamuniga polisi. Ukubitira imbwa. Yewe. Icyo cyoco ngo rero. Polisi nyaboneka. Wa musenzi we. Ako se Nzajya nirirwa niteretera sha. Niteretera urongora sha. Nibi nibi. Nzajya nkunda utwara wa gicucu. Nibi nibi. Yewe. Njye ntabwo Dutabara natuma. Yewe, ntabwo najya nkunda utwara. Ntabwo bishoboka. Kandi ndagukubita. Ntabwo bishoboka. Ndagukubita Umwana pe. umugore nkande wowe. Ndagukubita mbadoga rwasaba. Bakunda wampaye inka ntabwo. Ndagukubita ikibe kirunga amahanga. Wipeti. Ave. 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 Ntabwo wantwara umugore. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Narakunze. Umva, narakunze. Narakunze jyewe. Umva. Umva. Uyu mugabo Narakunze jyewe. Uyu mugabo njyewe nta kuntu yantwara umugore. Jyewe narakunze. Jyewe narakunze. Ntabwo napfukama. Ntabwo napfukama. Ntabwo napfukama. Ntabwo nanjye nabyemera. Jyewe mfukama. Jyewe mfukama. Oya wa mugabo njyewe nta kuntu Mureke mbabwire. yantwara Mureke umugore mbanze wanjye. mbabwire. Mureke mbanze mbabwire. Hasi mwebwe tuvure mwagiye. Yewe, mureke mbanze mbabwire. Buri kure ngo. Njyewe uyu mugabo uyu ni umuvandimwe wanjye ariko arashaka kuntwara umugore. Abavandimwe mwirirwa muteza urusaku mu mudugudu. Umusore wanjye yaje kunsura. Uyu mugabo ashaka kumutwara. Naje gutereta uwe andekere Usubire no umugore. kumumenyera icyo gihanga nta kibazo. Ubundi nawe Mumumarire mukosore. Nawe tuza mutubwire. Mufite amashanyarazi byawe. Mureke bakosore n'ikarumuna kanjye. Tuzamushyira hasi. Tuvugane uri hasi ubundi we. Ntabyo kunyicarika hasi njyewe hano ni iwacu. Asuzugura na polisi naramubwira ariko ntabwo ajya yumva. Nibanze mumumarire. Ntako namusize yarananiye. Twumve bimeze bite? Ntako namugize yarananiye. Nimurebe namwe da. Yarananiye ndahanura ariko Umugore ni uwawe. Ni sheri wanjye. Hano nawe wowe umugore ni uwawe. Cyose uwawe. Harya iyi ni Tuza tuza. We mujye muhano. Reka nkubaze, hagati yanyu umukobwa muri gupfa ni uwande? Yewe, mfite umukobwa nkunda uteye neza. Wawe se uriya se Mfite ni uwawe. umukobwa umeze neza. Uroroshye umunwa. Mfite umukobwa uvuka hano iwacu muri Nyaruguru ateye nk'igisabo. Umurebye ni umutereka Wa amata, nyoko ni se. umutembashyushyu. Niko. Aha. Ni umukunzi wanjye. Arababeshya. Hanyuma uyu nguyu? Uyu nguyu Akaba iki ki uyu uyu nguyu ni ikimazi, ni murumuna wanjye. Oya, Ubwo umukunzi mukobwa. wanjye, ubwo umukunzi wanjye ni umukunzi wa murumuna wanjye. Kumbe musangiye umukunzi. Oya, oya. Ni uwanjye arimo arabeshya. Ariko rero namwe nubwo mutari kunyumva, umugore turi gupfa ari he? Reka mugeza kugeza aho murinda kwicara mugaturana hasi bigeze aha ngaha. Fate muteze akaduruvayo. Cyangwa mwarimo munabirota ahubwo. Mwarimo mubirota. Asanga abarimu. Mwarimo mubirota mwebwe. Yarahagaze hano. Musigaye murota ku manywa. Yarahagaze hano. Yarahagaze asa n'iye. Nimureke muzane. Muzane. Ariko namuzana na Ari Mureke igiti. muzane murebe, mureke muzane murebe umukunzi wanjye, murumuna wanjye yirirwa ntezaho amahanga. Kandi Yari ari hano sinzanagiye. mbabwire bayobozi, murumuna wanjye nubwo ari oya, humura, ntabwo ngenda. Have, Nimureke nicare, nimureke mbasobanurire nyine, nimureke mbasobanurire. Kaza mujye hasi. Kaza mujye hasi. Siko twaboroye. Nimureke mbasobanurire nyine. Hasi wowe ujya hasi. Nimureke nyine Wemera kujya hasi. mbasobanurire, nimureke mbasobanurire. Reka nambuke. None se Mbasobanurire, mureke mbasobanurire uko byagenze. Kandi umanza wowe uri mu makosa. Oya, oya, oya. Makosa. Manza uri mu makosa. Nimureke. Icara hasi kwa. Yego bayobozi, ndabemera pe. Mureke rero mfunike ndi ruhande. Sasa ngo mu Birari bicuruza kujya hariya. Ikibazo iriya ni iya papa utwaye papa. Kirani. Rwose wowe wajya ugabanya amagambo. Kirani. Nyine ni n'igisambo kirashaka no kunyiba n'umukunzi Wese wanjye. ko ushaka kumutwara n'uwawe kandi ari garaje gusa. Umva ngubwire, ni by'abakunzi duturutse hirya twumva murimo ngo n'uwanjye n'uwanjye n'uwanjye. Ndashaka kumenya. Dore we ni wose n'umukuru. Umukobwa uwuhe muri kumupfa mu buhe buryo mupfana iki mwe mwembi ko numvaga mwenda Yarari hano nuko yagiye. Ari Mwarimu uri Ese uyu mukobwa murimo gupfa mwangwitse muri ubwanwa bwanyu ku buryo mwibagirwa n'ahari. Ari muri iki kigofero se ba? Ntiwamenya aho agiye. Mwe murifata mugateza umutekano muke ngo umukobwa ngo n'uwanjye mukenda kwica. Ese ubundi uwo mukobwa ari he? Kenda kwica. None se nimureke mbabwire, nimureke nyine, nimureke mbabwire icyo ubuyobozi bubereyeho si ugukemura ibibazo by'abaturage. Turakemura ibyo mutatubwiye ko byatangiye. Ariko umuyobozi, nubwo uri umuyobozi, gabanya amagambo mbanze nkubwire, gabanya amagambo mbanze nkubwire. Uzi ko uretse n'ubwenge buke. Umva nyine, buretse nkubwire, buretse mbanze nkubwire. Sobanura ariko. Ariko sha wowe Ariko njye bambwire. Mu gikubita. Wowe ikimenyetso cy'abantu b'abanyabiyobyabwenge. Wowe ukwiye gufata murumuna wawe. Murumuna wawe ngo Murumuna wanjye rero ikibazo afite ni kimwe, arutwa n'isandizi ry'ingano hepfo aha ngaha. Ndamubwira ntiyumva. Nubatse inzu ebyiri, muhinzi imwe ngo arongore, yanga kurongora, arambwira ngo nimbanze ndongore ngo nawe azarongora ari uko narongoye. Bukeye ndamubwira ati murumuna wanjye ngwino twiherere tuganire. Mbese mwaje kurongora muri iyo nzu imwe mwese? Mwese muri iyo ngiyo. Njyewe nubatse inzu zibiri. Ziri he? Njyewe nubatse inzu zibiri, ziri imwe iri mu rugo iwacu, indi iri inyuma y'urugo. Imwe niyo bakiye nyoko, indi niyo wiyubakiye. Oya, nari nzi ko murumuna wanjye ari ikirumbo kubera ko twavutse turi impanga. Kiromba se kiromba. Ndavuga ngo Tuza. Dore nuko amera niyo na mama Oya wacu. tuza, turi kumva turashaka ko tugeza. Ese umukobwa tusanze muri gupfa Ari hehe? byatewe n'iki? Byari bimeze gute? We tangira utubwire, komeza utubwire, komeza utubwire twumve. Ese iby'umugore bije gute kugira ngo dusange abantu mwenda kwicara gutya? Nimureke mbabwire. Iki gihugu kirayoborwa kandi kiyoborwa mu mutekano wowe nta n'ibyo kwifata ngo Nyine niyo mpamvu bayobozi beza tugumiza tukabakunda, ariko wowe ufite n'amagambo menshi nubwo uri umuyobozi. Urabwira umuyobozi afite amagambo menshi. Ese ko atari we mbwiye, waretse nkabanza nkabasobanurira. Mujye mugikubita gutya. Nawe tuza kuvuga. Ariko nanone namwe mureke. Ubu se mubona se? Icara hasi. None se basi. Ntabwo kese yanyu yatuzanya irarangiye. Yewe ikintu ndi kubaza. Ndashaka kumenya ngo umukobwa muri gupfa. Yego rata muyobozi, wowe uri ni bogari rata. Uri ni bogari bankubise wanantabara. Reka nisurize umuyobozi. Ese gusubiza umuyobozi nibura. Bakabanza bagakemura ikibazo kiri aho. Mwatubwira ikintu kiduhagaritse aha cyangwa mu gihe mu matiku Ubonye ndi kwibaza. None utangiye kumenya. Ndi kwibaza. Uko abayobozi baje. We tuza nawe tujye. Icyo gihanga mba nakime. Icyo gihanga mba nakime ntabwo nkagindura nka capati cyangwa nkakugira umugati uri mu mavuta. Buze kumva. Ariko se Wabajyana mutahama. Bakwita ngo iki muri wo? Jewe. Muba mu nzu imwe. Jewe banyita Gacuma. Gacuma. Uyu nguyu. Kamagambo se. Nikibaze ntabwo Oya ndi kizi. kukubaza. Ni akamagambo wari kumubaza udutika afite na kuri arabura kutubwira uko ibintu Ariko njyewe ngira udutiku. Murumuna wanjye niwe yaruswe n'amatiku ngo njyewe nta muntu mukuru ugira amatiku. Amatiku agira abana nk'aba ngaba. Uyu wowe witwa ngo iki? Wambwiye ko yitwa Gacuma, wowe witwa ngo iki? Nitwa Nyiringanzo. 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 Cya Nyiringanzo. Nyiringanzo uganza mukuru wawe ukamuganza ukamuganza. Wowe uri Nyiringanzo uganza mukuru papa wawe. wawe yakwise atashijoje kwa kukwita nyirintambara wari fata ukaje Wowe uri nyir'intambara. Mukuru wawe. Gacuma rwose. Iryo zina ryari rigukwiriye. Rwose. Ariko Nyiringanzo niba ari Nyiringanzo niba kuganza mu bintu nk'ibyo. Ikibazo n'agacuma kanjye aho ngateretse nsanga yagateruye. Nimumumbarize impamvu. Aranyiba agacuma kanjye aragatwara. Njye ntabwo ndya ibiryo, ninywera agacuma, ninywera kawa, ninywera umuti. Ko mbona ukuze, ko mbona ukuze gute abantu bakuru mungana gutya? Uyu mukuru ni Wasanga n'ibyo by'ibiryo aribyo byari bibagejeje hariya kurura Mukuru ni Mukuru ni wo. Mukuru ni njye. Ndabibona. Uyu nguyu Mukuru ni niwe wo. yajyanye sanga None se yabiriye kuki ari mu wowe gitondo. aho wakagira inama murumuna wawe? Nimukomeza kwisaza mutasobanura. Rero mbabwire. Urumva mwatugabo. Bayobozi, nimureke mbabwire ikintu cya nyuma n'icya mbere. Icyo nicyo twashaka. Ikintu ngira ngo mbabwize ukuri. Babwire kunyara. Nubatse shaka kurongora. Kandi wowe ufite utugambo twinshi. Ugize? Ako iyo bakwita wowe bari we bita Gacu. Ko numva ufite utugambo twinshi. Oya, ntabwo bari kuba ariwe baryita, kubera ko Cyangwa ugiye mujya papa yari nk'ibiruma inyise nkiri nkabita n'umuntu. agaceceka. Tuza aho ngaho ntabwo tuza. Ntabwo bari kumwita Natubwiye. Gacuma Rata kubera ko Gacuma, wumva iyo Gacuma. papa yari inyise nkiri n'umuntu. Ndakumva, fana. None se umukobwa murimo gupfa ari hehe? Nyine nari ntangiye Nyine mbabwira. Subiza wowe. None se ndavuga nawe uvuge, uranyumva gute? None ukwiye kumvugiramo wowe ndi kuvuga mu kinga. None se wavuze nanjye ukampa umwanya Wa nkavuga. mukaritasi None we, reka tugira ibyo wubaha. Uzi ko Ibyo tugiye nubaha, ibyo nubaha nyine, nubaha abayobozi. Wubaha Ariko abayobozi. murumuna wanjye nanjye aransuzugura. None se gusuzuma. Murumuna wanjye nanjye aransuzugura. Rero mbabwire. We Nawe urasuzuma. Nyine mumubwira nyubahe, ubundi Ikibazo atege cyanyu amatwi tugiye mbanze kugikemura. mbabwire. Mutuze mwubaha. Niyanga sineme. Atongera kugutunga n'agatoki. Icara. Icara aho ngaho. Icara. Nikicare hariya. Niba rero mu mazi uhicare. Nikicare hariya. Icara aho ngaho. Nikicare. Nawe Aho. witonde, ubu ibintu byageze mu maboko Mwebwe mugiye kunsobanurira. y'ubuyobozi, ntabwo bikiri mu maboko Mugiye yacu. kunsobanurira. Urabyumva neza? Umugore muri gupfa, niba ari umugore, niba ari umwana, niba ari umukobwa, niba ari uruhinja. Hehe. Ubundi ko mbona ari abasaza, ubwo si umukecuru. Reba imvira, imvi zarenze. Akose nk'iki cyane. Kandi wowe Yewe ntabwo. Kandi wowe ahantu uri bwisange ntabwo ari Wenda heza. gushobora kubona mbona wanarenganye. Yantwaye Kuko uyu umugore. Gacuma, Uyu ndi kubona nguyu arimo kuguhohotera n'abayobozi Gacuma na ntambara byose, ariko na ntambara ni Byose bipfa. Anyara no kubura. Icyo ni ikindi cyaha nanone. Murarara nase ku buryo akunyarira. Kwanza ibyo ngibyo nyine ibinande banyashaka abanyara no mu isafuriya cyangwa mu isahani. Umuyobo wakemuye ikibazo ko Omba sigende gukemura ikibazo nyine. Ibyo byo kumbwira ngo anyara ku buriri, ibyo ni ibyawe nawe. Ntabwo ari Nshaka gukemura ikibazo cyanyu kizanye aha ngaha gitumye mu Iryo gori, iyo gori mu mudugudu ngo. Ariko nimureke mbibarize rata abayobozi, mbabwire nkanabasobanurire nuko byagenze. Ubundi muri mwebwe mudugudu ninde, umutekano ninde? Mudugudu. Umupolisi cyangwa umudaso ni? Iyi ni polisi yose. Igisubizo Iyi kimwe ni cyiza. department yose ya polisi. Igisubizo kimwe Hano ni cyiza. iwacu, ntabwo ari iwanyu. Nimujye ku karere Umva tuzahabasanga. nkubwire, ugira igihugu cyawe wowe uriyobora? Igihugu cyanjye. Uriyobora. Iyo polisi zaje mu mudugudu ziba zizanywe n'iki? Nama n'intambara zanyu z'urudaca zirirwa muteza Intambara z'umutekano Muri z'abaturage. karitsiye yogori, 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 ni mwebwe yo. Oya. Intambara duteza mu mudugudu, umutekano, ejo bundi ntitwagutoye tuvuga ngo tubonye umutekano w'umusore. Ntabwo we Uyu ntabwo ari twakurikira mukuru wawe se. Wowe nubwo uri mutekano, wowe nubwo uri mutekano, nawe ubuyobozi bugiye kukunanira. Murumuna wanjye asakurize anamuhohotere, wamumfashije ukamubaza ikintu arimo. Bakumfashije bakaba bagufunze nkirongorera umugore. Jewe None se Ikibazo ni uko hagati yawe. None se uraza ko bambwiye ko nta nzu ugira, uzarongorera mu mazi? Ngo azantware iyangera. Ako se ubundi Abayobora babeshya ngo bakodeshe. Twaba tugiye umubyeyi wababyaye wewe ameze ute gutunga abantu b'abagabo bafite imvi mu mutwe? Birirwa bapfa umukobwa. Ubu we ntabwo wagenda ngo witerere Umukobwa se buriya akora cyangwa wowe ntabwo wagenda ngo witeretere umukobwa. Ubwenge se Niba aba mugira ngo ndababeshya, nimero ya chéri wanjye ndayifite, nimumuhamagare. So none iyi ni irangamuntu yawe. Wowe muhamagara cyane Yewe aducira dore impaka. mfite n'ibyawe. Turebe. Ntabwo biba. Uyu ni umuntu. Ni ukuri, niba mugira ngo Ni umusaza. ndabeshya. Umva sha. Reka mbahe nimero ya chéri. Umva. Gize amatsiko. Wahamagara umukobwa, umukobwa muhamagara ze. Hamagara umukobwa niwe ari guca Chéri wanjye arabeshya. niwe agiye guca urubanza, atubwire ese hagati yanyu yanyu ni uguhe, ni uwari mu mavuta, twumve ikiri mu mavuta. Ako muyobozi nawe. Urajyanwa kandi. Ndetse tukijyana. Uretse ko arimo Amerika. Uri kubangamira. Uri kubangamira umuyobozi. Mutiriwe munajya kure. Muhagurutse uwo muginga mu mujyane are. Uyu murenze agomba kugenda. Umva wowe. None se umukobwa bari gupfa? Wowe. Do nimba mpamvu ndabeshya, ngiyi nimero ya chéri wanjye, nimumuhamagare mumubaze nimba mbeshya. Oya rwose, uyu mugabo njyewe rwose Wahaguruka. mujyane. Uyu nguyu muhite mumuhagurutse mumujyane. Umva nkubwire, uranyumva? Njyewe ni mumujyane mumufunga rwose. Jewe Ambuza wowe amahoro. nje nsanga ari wowe ufite urusaku, kandi biragaragara ko ari wowe Ibyo mukuru. yabiriye nkabwirirwa. Ari wowe wakabaye. Umva nkubwire, ibindi nako turi kwigora, ibindi urabyerekana na polisi. Urabyerekana wana cyane. Murumuna wanjye se muramusiga hano amwarira? Murumuna wanjye murashaka ko ntwarira umugore? Murashaka ko jyewe ntwarira umugore? Umugore se? Murashaka ko murumuna Ni mumujyane, mumujyane, niwe yananiranye. Mumujyane. Aza ambuza kwirongorera Cyo tugera umugore. mu kinga nawe. Uri kwivuga iki, uvuga iki? Urongora, urongora. Uzarongora, uzarongora ntabwo ugeraho. Uzarongora ntabwo ugeraho. Gende.